Kahini mukuru wanje nkunda amaye kugishekeza. Yega beri murumuna wanje nkunda akira dusangire muvandimwe. Ako abi kuva wakura ntago uramenye ko narugoro hari ibindi wagicucu. Kandi gayi nanje ni inkura nzajya ngukonda gonda. Ntago uzakura ko nzakubita ngusanga umugore rwanjye mukubitirayo. Jesus! Mani fashion zakure gusa nje nguvunagura nanjye. Wowe ukura? Use wankurana? Ni ukwipukisha. Arega mwana wanjye no kwifuze. Gifata ukiryo cyose. Hey Jesus Christ of Nazareth. Ahubwo gahe. Tube tuganira ku bijyanye n'ijambo ry'Imana. Amen. Gahe muri iyi minsi warahindutse? Oya ntabwo nahindutse mama. Uko wifishe kinana na gikongo. Yare mwana. Ubwo nabitwara nabi. Oya twe turasangira n'ubundi nk'abavandimwe. Ndi rero gahe. Ubundi mugenzi wawe ijambo ry'Imana ritubwira ko mugenzi wawe yagukubise urushyi urumuse. Umuntu wujyaga gukubita. Kandi ntabwo ari umukunzi. Ahubwo ni ko Uwiteka dutegeka kwitwa. Uri kunyumva? Unteze amatwi? Unteze amatwi? Ndakumva mubyeyi. Uteze amatwi koko? Jesus! Ikindi rero gahini yego ntabwo nshaka ko Uwiteka azakurakara kubera imyitwarire yawe udahwitse. Gahini uyu ni mama, uyu ni mama, uyu ni mama, uri kumubona? Uyu ni mama. Ndi nyoko. Ujye umwubaha, ujye umwubaha. Ndi nyoko, niyo mpamvu mba nkugira inama ngo uve mu nzira mbi urimo, ugororoke ujye mu nzira nziza. Nizere ko ibyo ndi kuvuga bitari guca aha bigasohokera hano. Wewe ndi kubyumva, ndi kubyumva, tunasangira. Ndi kubyumva. Ndabyumva cyane mubyeyi. Nizere ko imico yawe igiye guhinduka. Ukwitwara neza. Ngomba kwitwara neza. Ukabana neza na Abene. Ndasangira na murumuna wanjye. Yashura nanjye ngashura. Ngasangira ahaje. You think say they wise? Ikindi kandi ntukajye wibagirwa kuri mutu. Jesus! Ikindi kandi. Ujye wibuka ko imico yawe ari yo izakugeza aho ukiri mu kugera. Gahini, ibintu byose navuze wabyumvishe? Nabyumvishe mama. Are you sure, Emmanuel? Wabyumvishe. Abeli. Kwam. Wahaye mukuru wawe nawe akaryaho. Jesus! Mama, come game. Mkuu kuimana. Gani na wewe? Jadi usibini yadi ya? Buri yuzi chali chini changa na kaku. Amaka kang. Nari kisawa nombi wa chiburi yeye njizi njana ni. Ukambi ni nukambi chini jini kizani. Kusugu aga si sumu rengo. Kahini. Uwiteka dutegeka guca bugufi. Guca bugufi mu nemera rya gukora ariko ariko bimwe. Gahini ugomba guca bugufi. Ndi mena ko ari murumuna wawe. Ndamwangeza anga. Eh nago bishokana nago kwa imuro wambe si niba ngara mangeza anga ubwo ni shoko. Gahini guca bugufi. Uri mukuru ugomba guca bugufi umenye ko uri murumuna wawe. Are you sure Emmanuel? Ukamenya uko mwitwaraho. Kuko ni kumeze iyo mico nago bizakunda. Uri kumwe na mama se? Uri kumwe na mama? You know you can be prosecuted for that. Gahini ngemba mani ibintu mbani kukubwira ubu utari kubyumva. Ansoma eba igishe kiri kungora kugikongora ubu ntiyankongora nka mukuru wanjye. Namukongorere. Nyereza ndingingo eshatu yagize. Ndingingo eshatu ziyeza. Nakongorere musangire. Nago umenye ngira akomeye. Kayi ugomba korohera mu rumuna wawe. Kumura no bwana abatoroke mu rumuna wawe. Ubu sinago ari mu bakorobas. Naga nsanze nakaba ndiriye n'ibyanjye. Are you sure man? Ugomba kumworohera ukamutwara nyine nkuko. Ubu tukufite mu nda turashiramo. Bega! Ubuse bengo ngo konduka naruka iki? Naruka se wabanye. Naruka se waruka icyari n'umutima mubi. Cyari umutima mubi. Uzi ari kugongo n'umutima mwiza wawe. Yesu! Naruka iko nahaza. Gahini sika mfite amagambo mabi. Ariko se ugahe imana rye wenyine urumva byagenda bituma urumva nzakura. Are you sure Emmanuel? Ntabwo Uwiteka ageza kwigisha kuvuga ayo magambo. Ejo nzakura ntari, ubu nzarongora umugore gute ntari. Warakuze. Ubu se ufite imyaka yo kurongoraho.
Wawe ifite se bw'ubugore ifite bwatunga umugore. Naranakuze nta wundi gukuru kimwe. Vana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Ubwo bigeze nuko ugomba gukora ikintu cyanya. Ikintu cyanya cy'ikintu kitari gusenga nkora buri gitondo n'ikiho. Kahini ugomba gukora ikintu cyanya cy'ikizajya gishimisha Uwiteka. Uri kunyuma? Ngaho uvuga agasengesho kamwe twumve kubyo. Isengesho sararize. Aha. Karisomatike barayipfo bose saraga n'iyo bakuriye. Bose mu karisomatike bafatana. Badafatana sawa uri gusobanura uwari Maria anyuzemo n'umufate gute. Are you sure Emmanuel? Ngaho nyine uvuga ku gasengesho twumve ko ibintu navuze byose. Nakavuga. Mana ndagira ngo nkuragize muri umuna wanjye uko ubishaka uzamutwara igihe ubonye wamwihutisha nasigaye n'umubyeyi gusa. Nakubwiza ko dusangira nanjye njye mpaga inkuru nk'abandi bana. Gusaje mukuye ku mutima rwabere nk'igitambo kizishimira mu izina ryawe gitare gitego amen. Jesus! Mwana muvukana sine wa mubyaye. Ariko byose nange ngiye gutanga ibitambo ntabwo umuntu ngunda cyane. Ahubwo akitaho ko niwe ubangamiye abantu. Ahubwo agatanze ibitambo uhindura imico yawe. Muranyanga ariko nzabakurana. Murebe gahini. Ako dorose no mu gihe cy'izuba wambaye ibintu birebire koko. Cyo bitwaye se? Usenye ari kuzamba akabiki niko ko nagasutiye akonyine mu gihe cy'iki. Yesu! Akabiki. Oya. Kagacabure nyine gatoya. Oya tujye guvoma. Njyana mugiye kuvoma. Andi makuru se. Meze neza. Nari ngukumbuye kabisa. Nari ngukumbuye ko nawe warabuze. Oya. Meze ko utarushaka kunsura muri geto koko. Sitwavuganye ko nzaza kuri mashami na mama wanyu ahari. Nari gabiri kera mashami rikera pe ibikera cyane no kurushatse wazungu ibintu bikina n'ese ubone uzimiza we yarashize koko tuzarya wazungu nyiri kwigarye ntana gahigo ari gye ntana gahigo cyane kibya biri ngahita nkajyana mu rugo meze neza kabisa rero wazigeza twagasangira urumva abantu nyine bashuti tukagira ukuru dusangira nyine mu rusange wibya be Kubasangira nawajya nyibutundi nyajya nyibinama nka mwibingurube cyangwa mwigucyo ryo natugabana nyimuto bitewe n'igihe. Vana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Mama ni nanyemerera. Wowe naga mama se ni ngombwa. Mama kiriya gikiye cyungo ni Eva kimi kirashaje nacyo mikimaze. Wowe ndiye nyine cyangwa ngo ufunguzo ugize una ryame nari nayo. Nta kibazo. Waza nta kibazo rwose barama wangi ibyo sabi hari. No mukecuru yarashaje ahubwo tegereje ko agira ukuntu nawe apfa bikarangira. Gasigara hari yari wanjye ndahari nkajya kwagomboza nyuma babiri nk'abasohora mu nzu bose. Jesus! Komereza aho mugeze nawe ndikeneye kumva ibyo muri byo. Ibyo nari ndikubwira mama. Nshaka kumushyira mu bikorwa bya karisomatike. Nawe akageza tukaripetana. Kandi umukobwa azi kuririmba. Rimba twumve. Ndabizi. Arabizi. Ese kuva ryari utakiba iwanjye tu? Oya iwa ariko ndahabwa. Ese ni ryari nawe? Ese kumubwira ko usigaye uba muri gato? Oya njye mvuze ko nsigaye muri gato koko. Uzi ko ngize umubeshyi koko mu mukomerezeho nange nkeneye kumva ibyo mwari murimo. Urumva rero ubona ari amajwi 12 satani yaririmba. Wayashobora nawe. Rya nyuma ni ryo ryananiye. Wowe warimenya naryo warimenya. Uzi ko n'umukobwa azi kuririmba mama. Ubizi ute se? Nyine ari ukuntu wega umuntu wese uvuga yaririmba ahubwo uburyo avugamo nibyo byerekana ko afitemo akantu ku akadore imifaso nyine ukuntu aho uri kubyashaka kwinjira ibyo kuririmba cyane ko ari njye abakarisimatike azamuka rwose njye ntabwo tumbamo yanayi naba mbeshya aramutse avuze ko nayimubwiye ntacyo njye ngeze mu gihe agetubamo oya nayo mama muze ngende mbere ka geto y'uyu muhungu muze ngende mbere ka geto ye oya nambekere nza ha niba nayo ni nabike manutse gutya oya oya eh nange guhanye nago nabike nayo mbamo none iyo nge kwerekana irimo ka kanuza kawe gatoya
Iraninzu turepeteramo isanzwe. Yesu. Urepeteramo inzu barepeteramo bayisigamo twenda twimbira. Ari kubeshya. Ari katedrali naka chapel. Mama ngwino urumirwa mama ngwino. Urumirwa mama ngwino mwere. Je nayo. Uri bwumirwe mama. Kugende. Nanye ndabiyo gato. Mama mbabarira ngiye. Nusanga nge ndi kubeshya utuca mu muryango. Ndabizi ko utamubeshya. Uyituca mu muryango. Nago wamubeshya. Jesus. Turabireba. Ari kandi kumbe. Aha, monda kubeshira sempiki. Ari kandi kumbe. Sina wenge. Ari kumbe.